Ne crains pas, petit troupeau. Bientôt tu atteindras le but. Et l'époux reviendra. Il présentera tout ce que le Père lui a donné. Oh, crois seulement. Oh, crois seulement. Tout est possible à celui qui croit. Crois seulement. Oh, crois seulement. Tout est possible à celui qui croit. Ne crains pas, petit troupeau. Il est allé, il t'a précédé. Et il protège tes pas. Il rend buvable l'eau de Mara. Il a accompli tout à Gethsémane. Oh, crois seulement. Oh, crois seulement. Tout est possible à celui qui croit. Crois seulement. Crois seulement. Tout est possible à celui qui croit. Ne crains pas, petit troupeau. Il t'accorde le ciel. Il ne t'abandonnera jamais. Il ne te délaissera pas, nuit et jour. Crois seulement. Crois seulement. Tout est possible à celui qui croit. Crois seulement. Crois seulement. Tout est possible à celui qui croit. Même si je ne connais pas le chemin, toi, tu le connais. Cela tranquillise l'âme et lui accorde la pleine paix. À quoi que ça sert de se soucier? Et que mon cœur batte tard et tôt, matin et soir. Tu connais le chemin. Tu connais le temps. Ton plan se tient déjà prêt et entièrement conçu.
kandi Je te loue wagambiriwe mu buryo bwuzuye pour ndaguhimbaza la puissance, le pouvoir de ton kubw'imbaraga amour. n'ubushobozi by'urukundo rwawe. Je loue la grâce ndashima ubuntu qui m'a apporté le salut. ubwanzaniye agakiza. Du weißt, woher der Wind so stürmisch weht. Tu sais pourquoi le vent, Und du uzi la tempête menace impamvu et tu lui umuyaga ordonnes. n'imihengeri intera kandi ni wowe Et ubiha tu viens jamais trop uburenganzira tard. nta na rimwe kandi ukererwa. Ainsi je reste dans l'attente, bityo nkomeza gutegereza calme et tranquille. Ta ntuje parole ncecetse. est véritable. ijambo ryawe ni iry'ukuri. Tu connais le chemin. uzi inzira. Cela me suffit. ibyo birampagije. Tu connais le chemin pour moi. uzi inzira Cela yanjye. me suffit. ibyo birampagije. Wir grüßen Nous saluons d'ici turasuhuza ce soir abari hano tous les frères uyu et les sœurs, mugoroba bene data na bashiki bacu bose, tous les amis, inshuti zose loin et près. ziri kure n'iziri bugufi. Internet Vous qui par l'Internet mwe binyuriye ku muyoboro wa interinete sont liés avec nous mu nzu ubumwe natwe das Wort zu hören. et écoutez la parole de Dieu. mwumva ijambo ry'Imana. Möge der Herr uns gemeinsam Que le Seigneur, ensemble, umwami par l'écoute de twese sa hamwe parole, puisse kubwo nous bénir. kumva ijambo rye abashe kuduha umugisha. Natürlich haben wir alle die Bien Hoffnung, sûr que tous nous avons cette espérance ni ukuri et aussi ce souhait kubera ko bose badafite icyo cyizere ariko Que ce corona bose bafite icyo cyifuzo kuba iyi korona bientôt soit vuba passé, aha sera passé, izashira et izashira que d'une manière habituelle, kandi mu buryo busanzwe unter dem Schall seines nous Wortes pourrons wieder de tuzashobora nouveau nous rassembler sous bundi l'écoute de sa bushya parole. kongera guteranira hamwe kugira twumve ijambo rye. Nous faisons confiance à notre Seigneur, twiringiye umwami wacu qu'il puisse produire cela, abashe ibyo accomplir kubikora, cela. Nous sommes abashe ibyo reconnaissants pour kubisohoza. cette possibilité par l'Internet. turabasha gushima kubw'ubushobozi Ainsi bwa d'écouter la parole de interinete Dieu encore bityo ce soir. tukabasha kumva ijambo ry'Imana n'uyu mugoroba. Ich lese Je lis der Heiligen ndasoma des Saintes Écritures, ibyanditse byera, einige Verse aus Psalm 33. plusieurs Écritures dans le psaume 33. ibyanditse byinshi biri muri zaburi Et mirongo ensuite, itatu na gatatu. le frère Schmitt, hanyuma yaho umwe data prier. Schmidt ari busenge, et après, nyuma yaho le frère Franck mwene data va nous Frank servir ari avec la parole de budukorere Dieu. ku ijambo ry'Imana. Ich lese aus Je lis ndasoma du psaume 33 zaburi mirongo itatu na gatatu Vers 4. et je commence avec le verset 4. Je commence avec le ndahera verset 4. ku murongo wa kane. Das Wort des Car la parole du Seigneur est véritable kuko ijambo ry'Uwiteka ari et iry'ukuri toutes ses œuvres s'accomplissent kandi avec fidélité. imirimo ye yose ayikorana Verset 6. ubwiringirwa bwose. Ku murongo wa gatandatu, Les cieux ont été faits par la parole de l'Éternel ijuru ryaremwe n'ijambo ry'Uwiteka et toute leur armée par le souffle de sa bouche. Le verset 9. n'ingabo zo muri ryo zose Car il dit, et la parole ziremwa arrive, et la chose n'umwuka arrive. uva mu kanwa Il ke. ordonne da stand et yarategetse elle biraba, existe. yaravuze biraba, itegetse Versets 11 et birakomera. 12. ku murongo wa cumi n'umwe n'uwa cumi na kabiri, ewige Bestand. Les desseins de l'Éternel subsistent à toujours, imigambi y'Uwiteka et les ikomera projets iteka de son byose, cœur kandi de n'ibyo génération yagambiriye mu mutima en we génération. bihoraho ibihe byose. Dessen Gott der Herr Heureuse la nation dont l'Éternel est le Dieu hahirwa ishyanga rifite Uwitekaho Imana yaryo, pour son. hahirwa Véritable. ubwoko yitoranije kuba umwandu we. Le verset 20. ku murongo wa makumyabiri, Seele harret Notre âme espère en l'Éternel. Il est imitima yacu itegereza notre Uwiteka, secours et niwe notre mutabazi bouclier, wacu n'ingabo idukingira. car notre cœur met en lui sa joie. imitima yacu Car nous izamwishimira avons confiance kuko en son twiringiye Saint. izina rye ryera. deine Gnade
Éternel, que ta grâce soit sur nous uwiteka imbabazi zawe Comme nous zibe kuri espérons. twe nk'uko tugutegereza. en toi. Lob und Dank für diese herrlichen Worte. Merci Seigneur pour ces Denn auf deinen urakoze nyagasani merveilleuses paroles. kubwira ijambo Car ryiza, nous mettons notre confiance en ton Kuko Saint-Nom encore ce soir. ikiringiro Nous cyacu regardons notre Seigneur. n'uyu mugoroba tugisize ku ijambo ryawe. Niwe duhanze amaso Et umugoroba kandi twizeye Qu'il fera toutes choses bien. ko ibintu byose Amen. urabikora neza. Amina. Lob und Dank sei unserem Gott, Loué et exalté soit notre Dieu pour sa grâce. Ishimwe himbazwe Imana yacu ku bw'ubuntu bwayo, Nous dass wir l'expérimentons et comme nous l'avons déjà mentionné, nk'uko nous ne pouvons twabibonye pas kandi être tumaze ensemble, nous kubivuga, ne pouvons pas nous rassembler. ntabwo tubasha Nous sommes guteranira malgré hamwe tout ensemble, twese, liés les uns avec les autres ariko par la nubwo grâce bimeze de bityo notre Dieu, twese twunze ubumwe ku bw'ubuntu n'Imana yacu, durch die Möglichkeit, par les possibilités ku bw'ubushobozi que nous avons tous twese pour écouter dufite bwo et kumva pour voir n'ubwo et pour kureba expérimenter. n'ubwo kubigeraho. wir zu Hause À la maison, uns ja Mu immer rugo wieder mit nous écoutons toujours igihe de cyose la maison, nous twumva écoutons twumvira mu rugo toujours et nous mu remercions rugo le igihe Seigneur cyose de ce que dukomeza pour kumvira mu notre rugo turashimira umwami dans lequel nous vivons, ku bw'iki gihe cyo turimo. il a als Brot des Lebens envoyé sa parole en tant que pain de la vie, en tant que yatumye manne. ijambo ryayo nk'umutsima w'ubugingo, iyo nka manu yo mu ijuru iratugaburira, bityo tubasha kurya kuri ibyo kurya. Uwiteka Imana yacu ibashe gushimwa, iyo ihabwa ishimwe icyubahiro, nk'uko twamaze kubivuga, ubushobozi nabwo bwo kuba twese C'est vrai, éloignés l'un Nous de l'autre, courir. mais malgré tout, ensemble. bamwe turi kure y'abandi, ariko nubwo bimeze gutyo turi hamwe imbere y'umwami. Et nous voulons Turashaka lui apporter la reconnaissance et l'honneur kuyishima no kuyubaha à notre Dieu. Imana yacu. Seigneur, je te Nyagasani, remercie pour la grâce, ndagushimiye ku bw'ubuntu, pour la possibilité ku bw'ubushobozi que nous avons bwo dufite de recevoir de toi ou bwo de ta kwakira main kuri wowe biturutse mu kiganza toutes cyawe ibintu byose, et ces saintes et précieuses paroles kandi merveilleuses que nous pouvons écouter. ijambo ryera ry'igiciro ryo tumaze kumva, Reconnaître que tu es encore le même Seigneur tubashije kongera kumenya Et tu ko nous ukiri donnes tout ce dont wa nous avons mwami besoin. umwe, kandi uri buduhe tous ceux ibyo qui dukeneye t'aiment et tous ceux byose. qui aiment ton avènement. Abagukunda bose, Seigneur Jésus, abakunda nous te kuza kwawe demandons bose, aussi Nyagasani pour Imana ndagusabye nanone la réunion de ce soir kubwira ici. iteraniro ry'uyu mugoroba et pour naryo tous ceux qui hano, écoutent ndetse no ku bandi et qui bose voient. bari bwumve bakareba, Bénis de la plénitude de ta humugisha grâce mu mwuzuro w'ubuntu bwawe, et que nous puissions ensemble te louer, twese Seigneur. hamwe tubashe Encore kuguhimbaza mu une fois, nous mwami. te disons merci. Nanone turongera turavuze ngo Pour toutes ces urakoze possibilités. ku bw'ubushobozi Amen. bwose. Amina. Ja, von Herzen Oui, de tout notre cœur. Nibyo n'umutima Nous wacu saluons wose, vraiment tous. mu by'ukuri turasuhuza Dans tous les mwese, peuples, les langues, mu moko yose, Et mu les ndimi nations. zose n'ibihugu. nous sommes reconnaissants à Dieu le Turashima Seigneur Imana umwami, de tout notre cœur, n'umutima wacu reconnaissant wose turashima pour les possibilités kubw'ubushobozi que nous avons bwo dufite d'écouter bwo kumva la sainte et précieuse parole ijambo de Dieu ryera kandi ry'igiciro ry'Imana, et de l'apporter à toute l'humanité. no kurigeza ku bantu bose. Du frère Borg, nous Mwene l'avons data entendu, Bog tumaze kumva ce qui est écrit dans le psaume icyanditse 33. muri Zaburi ya 33, Maintenant encore, ubu nanone cette kandi remarque, iki cyitonderwa le gusa. frère Borg, je le Mwene connais data depuis Bog ndamuzi 65 ans, uhereye mu myaka 35, Schmidt. Mwene data Smith depuis nawe 60 ans, uhereye muri 60, et nous avons marché ensemble twaragendanye le chemin du Seigneur, mu nzira y'umwami, aussi par toutes les épreuves, nanone ndetse no mu bigeragezo byose. et nous allons mentionner rapidement Turi buvuge vuba vuba que Dieu le Seigneur ko Imana a umwami un chemin avec ifite l'Église. inzira hamwe n'itorero. Rapidement, je voudrais Ariko faire vuba vuba mention ndashaka kubabwira de la situation ibiriho qui maintenant sur ubu toute ngubu la terre ku existe. isi yose ibiriho. Nous avons dans la dernière lettre circulaire Mu rwandiko écrit ruzenguruka rwa nyuma twanditsemo que ce soit le ko changement climatique, yaba ari ou bien le imihindukire réchauffement de la y'ikirere, terre, yaba ari que ce ugushyuha soit les kw'isi,
les catastrophes, yaba ari les ibyorezo épidémies, yaba ari les pestes, ibyorezo cela ibyo existera dans le monde entier byose et biri ku isi yose. nous avons maintenant atteint Ubu tugeze 16 heures kuri aya et masaha, beaucoup peuvent se rappeler benshi bashobora kwibuka à la fin de l'année ko dernière, mu j'ai mpera toujours de z'umwaka nouveau ushize dit nabivuze nawe ngenda bivuga le temps est ko proche. igihe cyegereje. Je veux dire au revoir Ndashaka kuvuga Comme ngo autrefois, murabeho nk'uko à kera Simeon, Simewoni comme nawe yabivuze, autrefois Simeon nk'uko dans kera Luc Simewoni yabivuze 2, muri Luka alors ibice bibiri, que il avait pris l'enfant, notre Seigneur, entre ses igihe mains yari asigatiye et qu'il a loué le umwana et que umwami wacu mu biganza bye, agashima umwami amwubaha, disait ayimubwira ati maintenant ubu noneho tu laisses aller ureke umugaragu wawe agende amahoro, car kuko mes yeux amaso yanjye le salut de Dieu. yabonye agakiza k'Imana. Hier, Ejo j'ai écouté une prédication numvise ikibwiriza cya Mwendata Branham de novembre 1965 cyo mu kwa 11/1965 avuga kuri Yobu au chapitre 42 et ibice 42 abishimangira cyane kuri uwo murongo. j'avais seulement entendu parler Numvise gusa avuga longtemps. gusa kuri wowe igihe kirekire. Vois ces choses Ubu ndabona ibyo bintu accomplies devant mes yeux bisohora mu maso yanjye. de ce que Dieu Ubu nous a donné des ari promesses. kuvuga ibijyanye n'uko Imana yaduhaye isezerano, noneho hanyuma igihe kirageze, Dans laquelle nous voyons icyo tubona amasezerano y'Imana mu gusohora kwayo dans les derniers 3-4 mois muri iyo mezi 3-4 ibyabaye ku isi rwose unique ni ibintu bimwe. et on doit Tugomba être sincère. kuba inyangamugayo no kugaragaza Plus rien ne sera nta kintu na kimwe kikiri nk'uko ça a été auparavant. cyari kiri imbere, Que ce soit yaba dans les avions, ari mu ndege, mu kugenda mu ndege, no mu bukungu bwose, mu byiciro byose, mu bice byose, nta na kimwe comme kizaba nk'uko cyari kiri imbere. déjà Ariko nk'uko Mwendata Bog exprimé, yamaze kubivuga, nous espérons twiringiye ko dushobora bundi bushya kongera kuziteranira hamwe kugira ngo twumve ijambo ryera kandi igiciro ry'Imana twese hamwe. nous attendons Kandi turategereje que kugira ngo la distance intera ne soit plus obligatoire, idakomeza gutegekwa, mais pas besoin tukaba tudakeneye kuba twakandika amazina mu gitabo mbere y'uko tugira uburenganzira bwo kuba twaza mu materaniro. les obligations Muzi amategeko ubu ariho, les adresses abantu bose bagomba gutanga umwirondoro wabo, amazina yabo, mbere y'uko babasha kugira ngo babashe guteranira hamwe. Ibyo byose ntabwo tubishaka. avoir une liste, Birasabwa ngo habeho urutonde, observer ces choses dans le culte. ntabwo bisabye ngo twitondere ibyo bintu byose mu materaniro, abantu ngo bitondere intera, ibyo kandi mu rusengero, mu itorero rya Bibiliya ibyo ntibishoboka. Déjà dit Namaze kubivuga hano dans la réunion de Zurich, mu iteraniro ry'i Zurich. si on considère l'ordre biblique, Turamutse turebye gahunda ya Bibiliya, quand par exemple wenda nk'urugero, mu gihe tugomba gusengera ubukwe mu gihe cy'abari bushyingiranwe, ntabwo twabategeka kugira ngo umwe ahagarare muri metero 2 ku n'undi, cyangwa se mu gihe twakira umwana doit prendre l'enfant dans tugomba gusigatira umwana mu biganza. le faire. Si un baptême d'eau Niba habayeho rero kubatiza mu mazi, bombi bagomba kujya mu mazi. notre Seigneur Umwami wacu nawe a été baptisé dans le Jourdain, yabatijwe muri Yorodani, abatizwa na Yohana Umubatiza. pour nous Kuri twe l'ordre amabwiriza n'itegeko ry'itorero, itegeko ry'itorero niryo rigifite agaciro. Igihe cyose nta tegeko ryashobora guhindura ibintu kuri twe mu materaniro, nous espérons kandi twiringiye ko va
byose bizakomeza kugenda birushaho kuba byiza uko bizagenda bishoboka, kugira ngo tubashe n'umutima wacu wose ku bw'ubuntu bw'Imana kubona ukwitegura kwacu kwa nyuma. Mwese murabizi ku bijyanye n'umwami wacu ibyo yavuze. Ni iki yavuga uyu munsi? Yavuga ati nimubona ibyo byose mweguke mwubure imitwe yanyu, kuko muzi ko ugucungurwa kwanyu kwegereje. Yasubiramo byose ibyo yahanuye bizasohora, none ibyo biri gusohora, byose biri gusohora. Ibyo kandi bikabera imbere y'amaso yacu. Nibyo nimubona ibyo byose bisohora, noneho muzamenye ko ageze ku rugi. Bakundwa bene data na bashiki banjye, bakundwa nshuti, ubu turi mu migambi y'agakiza y'Imana. Insobanuro bwite no kwisobanura, ibyo turabita. Nk'uko ku bwoko bwa Isiraheli, mu bwoko bwa Isiraheli amasezerano yarasohoraga, ariko nk'uko byanditse, umwami ubwe nawe yaravuze, ku bw'izina ryanjye muzangwa n'abantu bose. Ntabwo dushaka kwinjira mu mateka ya Isiraheli no mu burasirazuba no mu moko yose icyo gihe yaranguriye amajwi yayo, ariko twasobanukiwe ko amatorero yose 13 ya orthodoxe yo muri Isiraheli anyuranije na gahunda ya guverinoma mu buryo bugaragara rwose. Baranyuranya na gahunda ya leta ya Isiraheli. Niba abantu bafata Bibiliya mu ntoki zabo bakayisoma, ibyo biratandukanye. Twe ntidushaka kuvuga kuri abo bose bibereye mu buryo bwabo, bakora kandi bakumvikanisha amajwi yabo. Ntabwo dushaka gushishikazwa, dushaka gushishikazwa n'ibintu by'ingenzi ku itorero muri iki gihe. Rwose ni igihe kigufi cy'ingenzi cyane ubu ngubu ku itorero ry'isezerano rishya. Nanone ni ukuri nk'uko mu gihe cyo kuza kwa mbere kwa Kristo amasezerano yose yari yaranditswe mu isezerano rya kera yarasohoye. Ibyari byaravuzwe mbere, ibyari byaravuzwe mbere nibyo byasohoye. Ko bizasohora nibyo byasohoye. Nta na kimwe cyasigaye kidasohoye, byose byarasohoye. Umwami ashimwe ku bw'ibyo. Isezerano ry'ingenzi ryasohoye, ryagombaga gusohora mbere yo kuza k'umwami wacu, ryanditse muri Yesaya 40:3 no muri Maraki 3:1. Ijwi rirangururira mu butayu, mutegurire mu butayu inzira y'Uwiteka, mutunganye ahantu humye hose inzira y'Imana yacu. Ibyanditse muri Yesaya 40:3, ibyo nibyo byanditse muri Yesaya 40:3, byahindutse impamo. Ushobora kubyumva, ushobora kubisoma, ariko ubu mbere bashoboraga kubisoma no kubyumva, ariko ubu ni ukubyumva ko byasohoye. Nane ko bimeze no kuri Maraki 3:1 ngo dore mbohereje intumwa yanjye. Dore nzohereza intumwa yanjye, izategura inzira imbere yanjye. Icya mbere ni isezerano, hanyuma
ukabasha kuribona n'amaso yawe bwite ukuntu iryo sezerano ryasohoye, hanyuma ugashobora no kumva icyo umuntu w'Imana yabashe kuvuga akakibwiriza. Hanyuma hasohoye ku mwami wacu n'umucunguzi byose ibyari bigize umurimo wo gucungura. Turareba inyuma noneho ubu uwa gatanu wa Pasika, icyumweru cya Pasika, Pantekote, turareba ukuzuka, turareba ibyo bikorwa byose. Tuzi ko mu gihugu cyacu iyo minsi ni iminsi yizihizwa mu buryo bwihariye, nk'urugero wenda icyumweru cya Pasika cyangwa se uwa mbere wa Pasika wongeweho nanone umunsi wa Pantekote, icyumweru cya Pasika, icyumweru cya Pantekote, uwa mbere wa Pantekote nawo wongereweho nk'umunsi mukuru, kugira ngo abantu bose babashe kwibuka ibyabaye ku bwacu kera. Hano hari ingingo, bakundwa bene data na bashiki banjye, bakundwa nshuti, ntacyo byatumarira nk'umugenzo wa gikirisitu kwizihiza iminsi mikuru cyangwa se kwibuka ibyabaye rimwe. Birakwiye ko ibyabaye biba kuri twe, bibashe kuba kuri twe, kuko byabayeho ku bwacu, nk'uko abaririmbyi babiririmbye baririmba ku birebana no kwizera. Umwami wacu yarabivuze mu buryo bugaragara cyane, noneho abishyira mu ncamake arabivuga: nimutizera ko ndi we muzapfana ibyaha byanyu. Ibyo ni Yohana 8. Amina. Byari byose, ni byose. Udashobora kwizera Imana aba yise umunyabinyoma, yaba bivuze mu ijwi rirenga cyangwa mu ijwi ryoroheje. Ibyo nta burenganzira buriho. Imana ni iy'ukuri. Niba udashoboye kubyizera, ziba cyangwa uceceke kugeza ubwo Imana ikugirira ubuntu bwo kwizera n'umutima wawe wose. Muri ubwo buryo rero, ibyo birarebana nanone n'amasezerano y'igihe cyacu. Niba udashobora kwizera icyo umwami we ubwe yavuze mu gice cya nyuma cy'umuhanuzi Maraki, ko azatuma umuntu, muri Maraki ibice 4 umurongo wa 5, Eliya mbere y'uko umunsi w'umwami, umunsi w'Uwiteka, wa munsi ukomeye kandi uteye ubwoba, wa munsi w'Uwiteka ukomeye cyane, uwo ukwe izuba rizahinduka rigatakaza ukumurika kwaryo, n'ukwezi nako kugahinduka amaraso. Niba udashobora kwizera ko umwami yatanze iryo sezerano ku bw'iherezo ry'igihe cy'ubuntu, ku bw'iherezo ry'umunsi wo gukirizwamo, ryo gutuma umuntu uwo yo ubwayo izavugiramo, uwo yo ubwayo izahamirizamo ijambo ryayo kandi ikarishishura, niba udashobora ibyo kubyizera, ahubwo uceceke, ufunge umunwa wawe, ntugire icyo ubivugaho, utegereze kugeza ubwo umwami aza kugirira ubwo buntu. Muri ubwo buryo nanone niko bimeze no kuri Matayo ibice 17 umurongo wa 11. Nyuma ya wa mwimenyerezo mwiza bagiriye ku musozi wo guhindurirwaho, Mose yari ahari, Eliya nawe yari ahari. Hanyuma umwami hamwe n'abigishwa be yaramanutse ava ku musozi, abigishwa baramubaza, kuki umuhanuzi yavuze, kuki ariko yavuze ko Eliya agomba kubanza kuza?
Eliya yari ari aho ngaho na Mose bari kuri uwo musozi wo guhindurirwamo, Et malgré tout, ariko nubwo byemeze bityo pour cette question, babajije icyo kibazo. qu'est-ce que c'était? Ibyo byari iki? Igisubizo cyabaye ikihe? Ku murongo wa 11, Matayo 17. Ni ukuri ko Eliya agomba kuza agatunganya ibintu byose akabisubiza mu gihe cyabyo cya mbere. Ariko ndababwira Encore une fois, nanone ko celui qui ne peut pas croire udashobora kwizera devrait fermer la bouche. agomba guceceka, La bouche fermée. agakomeza akaziba. Alors le temps arrive, Igihe rero kirageze aho Imana ouvrira nos cœurs, ikingura imitima yacu, toute la résistance sera ôtée de nous. ubutagondwa bwose bugakurwa muri twe, noneho n'umutima wacu wose tukabasha kubyemera. Gusa Celui qui croit ces promesses, uwizeye gusa aya masezerano ya Bibiliya aussi ce qui s'est passé azizera nanone ibyabaye tariki 11 z'ukwa gatandatu 1933 i Jeffersonville kuri Ohio muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. 11 juin 1933. Tariki 11 z'ukwa gatandatu 1933. Ibyo byabaye mu gihe cyo kubatiza mu mazi, Naturel, igihe umucyo ndengakamere wamanutse. Mwendata Branham en train arimo kubatiza umuntu wa 17. et pour tous ceux qui se tenaient au bord, Ku bantu bose bari bari ku nkengero z'uruzi, lumière était visible, urwo rumuri bararubonye. lumière Muri uwo mucyo udasanzwe havamo ijwi ry'imbaraga rirumvikana rivuga ngo nk'uko Yohana umubatiza était envoyée comme prédicateur, yatumwe kuba integuza yo kuza kwa mbere kwa Kristo, uko niko que tu seras envoyé, uzatumananwa n'ubutumwa sera buzaba integuza retour. yo kugaruka kwa Kristo. Bien-aimés frères et sœurs, Bakundwa bene data na bashiki banjye, celui qui peut croire la première promesse ushoboye kwizera isezerano rya mbere pourra aussi croire azashobora no kwizera nanone ko Imana Umwami de manière sûre, mu buryo budasanzwe a rendu témoignage yahamije pour que kugira ngo tous ceux qui entendent parler de ça, abumva havugwa ibyo babashe kubyemera ko ubu nous sommes proches twegereye cyane du retour de ukugaruka kwa Yesu Kristo par la grâce de Dieu kubw'ubuntu bw'Imana, et que maintenant kandi ko ubu ngubu nous écoutons turi kumva le dernier message ubutumwa bwa nyuma, ubutumwa bw'umwimerere qui nous a nk'uko transmis twabugejejweho, twabuhawe saintes écritures mu byanditswe byera, et que simplement kandi gusa nous puissions sortir de dushobora gusohoka tukava mu rujijo rwose rw'i Babuloni qui existe ruriho mu bukirisitu, dans tout le christianisme, que nous soyons pris de toute cette confusion. tubashe kuvanwa muri urwo rujijo. Murebe noneho ubu 340 différentes amadini 340 atandukanye ya giprotestanti, qu'un seul Dieu, dufite gusa Imana imwe, rédempteur, umucunguzi umwe, qu'une seule Bible, Bibiliya imwe, qu'une seule, toujours un, igihe cyose kimwe auprès de Dieu, ku Mana. qu'une seule Église, Hari itorero rimwe gusa pour Dieu. ku Mana, Ça, c'est l'Église iryo ni itorero ry'abana b'imfura, telle que dans Hébreux 12, nk'uko mu Baheburayo 12 verset 22, ku murongo wa 22 ibyo présenté turabibwirwa, et disons tubwirwa ngo avec une douleur profonde, reka tubivuge n'umubabaro mwinshi cyane, nk'uko kera alors que Jean-Baptiste, igihe Yohana umubatiza yabonekaga, que les docteurs abigisha b'amategeko n'abafarisayo n'abanditsi n'abatambyi bakuru tous ont bose contredit le Seigneur, banyuranyije n'umwami, bose ce que Jean prêchait, ibyo Yohana yabwirizaga n'ibyo yavuze kera n'ibyo yakoze kera barabyanze, et toujours de nouveau bundi bushya nanone contredit. baranyuranya. Frères et sœurs, Bakundwa benda bashiki banjye, nane ko bimeze n'ubu ngubu mu binyangamugayo, aller d'une religion à une autre, genda ujye mu idini uva mu dini ujya mu rindi. Ninde ushishikajwe Dieu fait aujourd'hui n'ibyo Imana iri gukora uyu munsi?
bose bifitiye gahunda zabo bwite, bose bifitiye ibibwiriza byabo bwite byamaze kwandikwa bigategurwa mbere, bose bakaba bazi ibizabwirizwa ku cyumweru nyuma mu butatu bwabo, barabizi buri mwaka nicyo kibwiriza nanone gahunda yabo. Ariko itorero ryacunguwe ry'umwami irye bwite. Ndashaka uyu munsi gusoma ibyanditse byinshi vuba vuba biri butwereke igisobanuro umucunguzi umwami we nk'umwana w'imfura, igisobanuro afite kuba yacunguye ku itorero ry'abana b'imfura ryo rizaboneka imbere y'umwami. Iryo torero ryifitiye uyu munsi ni byiza cyane. We umucunguzi niwe mwana w'imfura. Natwe twe twabyawe by'ukuri bwa kabiri ku bw'ikiringiro kizima, dufite uburenganzira, twakire natwe uburenganzira bw'umwana w'imfura. Amazina yacu yamaze kwandikwa mu gitabo cy'umwana w'intama watambwe mbere y'uko isi ishyirwaho imfatiro. Ku mwami wacu n'umucunguzi haravugwa ngo, ndetse mu isezerano rya kera kimwe ndetse no mu isezerano rishya, ibyo byavuzwe mbere, ibi byagombaga kubaho hanyuma. Ukuntu ibyo rero byasohoye muri Matayo, turasoma muri Matayo ibice bibiri, Matayo ibice bibiri gusa ku murongo wa 15, agumayo ageza ubwo Herode amaze gupfa, ngo ibyo kugira ngo hasohore ibyo umwami yari yaravugiye mu kanwa k'umuhanuzi. Nzahamagara umwana wanjye mukura mu gihe mw'Egiputa. Mwese muzi ibyanditswe mu Kuva ibice 12, reka umwana wanjye w'imfura asohoke kugira ngo ankorere. Muri Hoseya ku bice 11 ku murongo wa mbere, igihe Israheli yari akiri umusore naramukunze, mukura mu Egiputa. Igihe Israheli akiri umusore naramukunze, nahamagaye umwana wanjye w'imfura mukura mu Egiputa. Hanyuma abakundwa benda tarushi banjye, muri Zaburi ya 89 ku murongo waho wa 27 no 28 haranditse ngo, n'ubuhanuzi. Zaburi ya 89 umurongo wayo wa 27, we azantakira ati, ni wowe Data, Imana yanjye, igitare cy'agakiza kanjye. Umurongo ukurikiyeho wa 28, kandi nanjye nzamuhindura imfura yanjye, asumbe abami bose bo mu isi, nanjye nzamuhindura umwana w'imfura wanjye. Abaroma ibice 8 ku murongo waho wa 29. Abaroma ibice 8 ku murongo waho wa 29. Kuko abo yamenye kera yabatoranije kera gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo,
kugira ngo umwana wayo abe imfura muri bene se benshi, hagati muri bene se benshi. Bakundwa bene data na bashiki banjye mu mwami, mbega ubuntu we umwami w'icyubahiro watumye byose bibaho. Ndabivuze uyu munsi, Imana iramutse iduhaye ejo naho tuzabivugaho vuba vuba, ariko ntabwo tubwiriza gusa, ahubwo no kuri za nyigisho zose z'ibinyoma nibyo ziza ziturutse hakurya y'inyanja. Twabonye hano interuro iyo mwene data Branham tariki 15 z'ukwezi kwa munane yavuze, abivuga mu kibwiriza cya tariki 15 z'ukwa munane 1965. Hano mwene data Branham yaravuze mu kibwiriza yabwirije akoresha ibyanditse mu Bakolosayo, aravuga ngo niki umwana w'imfura mu byaremwe byose, mbere ya byose ibyariho mu isi, yaba ari ibyo mu isi no mu ijuru, ibiboneka n'ibitaboneka, umwana w'Imana yari yego. Mwene data Branham we nk'umuhanuzi ntabwo yakomeje kubivuga, ariko ubu bene data bo baravuga ngo noneho ngo umwana yari ariho mu gutangira ko kurema. Ariko icy'ukuri ni uko uwariho mbere na mbere mu gutangira kurema niwe wabyaye umwana. Ubwo ni ubwiru biri muri Luka 2:11, kuko uyu munsi Kristo yabavukiye Nyagasani mu murwa wa Dawidi. Yesu Kristo ni Nyagasani, we niwe Nyagasani wariho mbere na mbere, yahindutse, yari yaragenewe kugira ngo ahinduke umwana w'imfura. Ni kangahe hano twabyerekanye, twerekana gahunda y'agakiza y'Imana yacu. Reka dusome nanone uyu murongo wa Bibiliya, iyi mirongo ya Bibiliya. Uyu munsi tugomba mu buryo bwose kugenda ku iherezo, tugenda gake gake. Hano haranditse Zaburi ya 22 yagombaga kuba umwana muri bene se benshi, umwana w'imfura muri bene se benshi. Nzahishurira izina ryawe bene data. Yaravuze ngo bene data ni bande? Bashiki banjye ni bande? Abakora bose ibyo data ashaka, abo nibo bene data, nibo bashiki banjye. Bakundwa bene data na bashiki banjye, nta burenganzira na buke dufite bwo kuvana interuro mu mvugo yayo cyangwa ibyatangajwe kuvana mu mvugo yabyo. Reka dukomeze tubisome, ndagenda vuba vuba. Mu Bakolosayo igice cyaho cya mbere ku murongo wa 14 turageza ku wa 18. Ndabinginze mwese nimwumve neza cyane, sinshobora kubagirwa no gutanga intashyo nanone. Binjemo mwese, reka musuzwe na mwene data Etienne Gentone yatanze intashyo, mwene data Tati w'i Buruseli nawe yatanze intashyo. Yambwiye ati mwene data Frank, mbese uratekereza ku byo nge ko naguherekeje
mu ngendo 38 nagwerekeje mu ngendo zawe zivugabutumwa mu bihugu 38. Mwedata Mire nawe wiyo ku cyaga cy'Iburasirazuba, na Mwedata Baoga, Mwedata mu Busuwisi, Mwedata Ngonga wo muri Afurika y'Epfo, na Mwedata Jadi wo muri Kenya. Niringiye ko niba hariwo nibagiwe ntabwo nabishakaga, nibagiwe kubyandika, ariko twese twunze ubumwe mu mwami, munyizere. Nanone kandi dutangire Bakolosayo umurongo wa mbere, igice cya mbere, umurongo wa 14 kujya kwa 18. Niwe waducunguje, muri we nimwo twacunguriwe kandi tubabarirwa ibyaha byacu. Mwese ku isi yose muvuge ngo amena. Muri we nimwo twacunguriwe. Mu Kidage kubw'amaraso ye, kugucungurwa n'amaraso ye tubabarirwa ibyaha. Niwe mwana w'imfura n'ishusho y'Imana itagaragara, kuboneka mu ishusho igaragara. Imana ntigaragara, ni umwuka. Mu iteka yavuyemo iza mu ishusho igaragara. Uwo yari umwami, ishusho, ukugaragara kw'Imana itagaragara kugaragara. Umwana w'imfura niyo shusho y'Imana itagaragara, niwe mfura mu byaremwe byose. Hano yerekanwe ko ari we mfura mu byaremwe byose, tube abanyakuri. Mbese kuremwa ibyaremwe bishiraho ni iby'ingenzi. Kubyarwa kwa kabiri kwawe no kubyarwa kwa kabiri, kuvuka kwa kabiri kwanjye, uburenganzira bwawe bw'umwana w'imfura n'uburenganzira bwanjye bw'imfura, ubugingo bw'iteka bwawe n'ubugingo bw'iteka bwanjye. Ese kurema hano umwami ari kwigaragaza nk'imfura mu byaremwe byose. Icyo ni ikintu cy'ingenzi cyane mu mugambi w'agakiza w'Imana yacu, byo kuba gusa ko Imana ifite umwana yaremye. Ibyo ngo tubimukuremo, tumukureho, ni umwana yibyariye, yavuye ku kubyarwa na data. Uko ni ukuvuka, uko niko byabaye no kuri twe. Natwe mu mitima yacu twakiriye imbuto itabora y'ijambo ry'Imana. Umwuka w'Imana utuzaho, urema kubyarwa bwa kabiri kubw'ikiringiro kizima. Ubu twahindutse abahungu n'abakobwa b'Imana. Umwami wacu n'umucunguzi ni umwana w'imfura. Ni ukuvuga ngo muri bene se benshi ashimwe, ahimbazwe, rihimbazwe izina rye ryera. Noneho ku murongo wa 16, kuko muri we arimo byose byaremewe. Umwana w'imfura, umuremyi afitanye isano n'ibyaremwe. Umwana w'imfura we afitanye isano no gucungura, ntabwo arimo kurema, kuko muri we arimo byose byaremewe, ari ibyo mu ijuru cyangwa ibyo mu isi, ibiboneka n'ibitaboneka, intebe z'ubwami n'ubwami bwose n'ubutware bwose n'ubushobozi bwose, byose byaremwe nawe kandi niwe byaremewe. Yabanjirije byose kandi byose bibeshwaho nawe. Noneho haje umurongo wa 18, niwe umutwe w'umubiri, niwo torero. Noneho reka dutekeze ku Bakorinto ba mbere, Abakorinto ba mbere 12 umurongo wa 13. Kubatizwa mu mubiri umwe kubw'umwuka umwe, kujya yaba ari itorero, yaba ari umubiri w'umwami, byose ni kimwe, biragendana.
reka dusome umurongo wa 18. est la tête niwe mutwe corps. w'umubiri wewe ari wo torero. Il est le commencement, le premier-né niwe tangiriro, niwe imfura mu bapfuye. de relation en amont, en toute relation. kugira mu kidage bari kuvuga ngo kugira ngo muri byose abe uwa mbere. Soit le Seigneur. Ashimwe ahimbazwe umwami. Muri byose niwe wa mbere. Qu'il avait dans la Muri byose tugomba kumuha umwanya wa mbere. il avait dans la rédemption. Uwo yari afite mu gucungura igihe cyose, aho afite umwanya wo kugira ngo habe, niwe wa mbere mu bapfuye. Qu'est-ce que la mort a Urupfu ese ruhuriye he no kuvuka? Ariko we est mort wa imfura yaratupfiriye, et il a vaincu aranesha, la puissance de la mort akuraho imbaraga z'urupfu. Umunsi wa gatatu arazuka, tant que le vainqueur. we nk'uwanesheje igorogota. À lui soit l'honneur. We ahabwa icyubahiro, we ahabwa ishimwe. Niringiye ko bakundwa bene data na bashiki banjye, Vous comprenez ma requête. ni uko musobanukiwe icyifuzo cyanjye, kandi ko bene data Ont été emportés par cette doctrine. bose batwawe n'izo nyigisho, ubu ko bongeye kuba bazima. Donner l'honneur à Dieu Icyubahiro tugihe Imana, et prennent tout kandi dufate ibyanditse byose bivuga ku ngingo imwe kugira ngo twumve kimwe, two kugira icyo dusobanura na kimwe mu byanditswe, ahubwo buri byanditse byose bitume turushaho gusobanukirwa ikintu runaka, kandi duha agaciro, le même sujet. tunubahe buri byanditse byose ku ngingo imwe. Kandi ibyo niko bikomeza kuba iteka ryose. Kuri nge hariho ikintu kimwe gusa, ni ijambo ryera ry'Imana. Kandi nk'uko muri Zaburi 89 twabisomye En tant que promesse, nk'isezerano, et moi je ferai de lui le premier-né. nge nzamugira umwana w'imfura. Elle naît Umwana w'imfura yavukiye i Betelehemu, yavukiye i Betelehemu, umwana w'imfura. Ntabwo yariho mbere yo kuremwa. il était Hakurya we yari nyagasani, ariko hano ho turamubona we nk'umwana w'imfura, qui pour tous les premiers ari we ku bwa bene za mfura zose yatanze ubugingo bwe igorogota. remercions notre Seigneur Umwami wacu ashimwe de ce que nous avons la grâce kuba de donner tout à sa place dans la Bible. twaragira ubuntu bwo gushyira ibintu byose mu mwanya wabyo muri Bibiliya, tukanabyizera n'umutima wacu wose. Écrit ici comme ça, Ibyo hano byanditse gutya, hano byavuzwe gutya, comme je l'ai toujours dit, nk'uko igihe cyose mbivuga, tel que dans la Bible, nk'uko muri Bibiliya aussi dans les prédications. biri, na niko no mu bwiza bya Data Branham biri. Tugomba gukomeza gusoma, tukongera tugakomeza tugasoma, Écoutez, tukumva, pour pouvoir le kugira ngo tubashe kubibona mu buryo bwiza. Umwami utiliser ce jour, abashe gukoresha uyu munsi tous dans le monde, kugira ngo bose mu isi yose babashe guhabwa umugisha, ait du respect kandi babashe kubaha à la Imana parole de Dieu n'ijambo ryayo, et reconnaissent no kumenya no kwizera et acceptent no kwemera que frère ko Branham mwene data a Branham été envoyé ko yatumwe nous révéler kugira ngo aduhishurire imigambi yose, kugira ngo atubwirize imigambi yose y'agakiza Imana yacu, nous avons trouvé grâce devant kandi ko twagiriwe ubuntu n'Imana de reconnaître le jour bwo kumenya umunsi n'igihe. et disons-le encore une Reka twongere tubivuge. fois, bien-aimés, Bakundwa bene data na bashiki banjye, nous sommes si proches twegereye cyane du retour du Seigneur. ukugaruka k'umwami, twegereye cyane Les sœurs l'ont chanté. nk'uko bashiki bacu babiririmbye. Si je ne connais pas le chemin, Nubwo ntazi inzira ariko wowe je le connais. urayizi, Je ne connais pas le temps, nubwo ntazi igihe ariko wowe urakizi. mais nous revenons à cette parole. Ariko tugaruke kuri iri jambo, Quand vous verrez toutes ces choses, nimubona ibyo byose bisohora, mwubure imitwe yanyu, mweguke mwubure imitwe yanyu, kuko muzi ko ugucungurwa kwanyu kwegereje. Uhereye mu 1933, beaucoup d'années, imyaka myinshi irashize, depuis
uhereye mu 1965 imyaka myinshi irashize Et nous savons kandi tuzi à 100% ijana ku ijana que le retour ko kugaruka k'umwami est très proche. kwegereje cyane. Le dernier appel, Umuhamagaro wa nyuma, le dernier message ubutumwa bwa nyuma va maintenant dans le monde entier. ubu bugeze mu isi yose bubanziriza kugaruka kwa Kristo. Et ont la possibilité de Bose kandi bari kumva kandi bafite ubushobozi bwo kwizera, nk'uko ibyo nabyo byaririmbwe ngo izere gusa, izere gusa. seulement Gusa uwizeye ijambo ry'Imana et ce qui a été promis, n'ibyasezeranijwe, c'est à celui-là. uwo niwe ijambo rihishurirwa. Izere kandi wumvire. Croire et obéir vont ensemble. Kwizera no kumvira biragendana. Soit l'honneur, Imana yacu ihabwa icyubahiro l'œuvre accomplie de la rédemption, kubw'umurimo yasohoje wo gucungura, le grand privilège, kubw'amahirwe akomeye cyane nous avons ayo d'avoir le droit d'être twagiriwe yo kugira uburenganzira bwo kuba abana b'imfura. Imana nibishaka ejo tuzasoma ibyanditse byinshi kuri ibyo, pour que kugira ngo cela devienne pour vous ibyo bihinduke kuri mwe gihamya. ceux qui maintenant croient Abizeye ubu ngubu ibyo Imana muri iki gihe yasezeranije, ibyo yasezeranije igihe, affirmer qu'ils ont le droit de naître. bahamya ko bafite uburenganzira bw'umwana w'imfura, kandi n'umutima wose wibizeye Imana. Je le souhaite. Ibyo mbyifurije abantu bose uyu munsi bumvishe ijambo ryera ry'Imana mu izina ryera rya Yesu Kristo. Amina. Prions encore. Reka twongere dusengere hamwe, hanyuma bashiki bacu bongere baturirimbire indirimbo. Nyagasane Tout puissant. Mana ishobora byose, Mon cœur est umutima wanjye uruzuye. oh, comme je voudrais exposer Oh, nk'uko nashaka kwerekana byose nkabigeza tu l'as ku bandi, nk'uko wabihishuye ton Saint-Esprit. ubihishuje umwuka wawe wera. Mukundwa mwami, Appelle les derniers. hamagara abanyuma basohoke, Achève ton œuvre. rangiza umurimo wawe Reviens bientôt. kandi garuka vuba. Nibyo dushobora kuvuga maranata, Et nous croyons kandi twizeye que dans notre temps, ko muri iki gihe cyacu tu reviendras. uzagaruka. Plaît, Seigneur, Ndakwinginze Nyagasani, que tu puisses tenir chacun ubashe gufata buri wese abe mu bwigengesera, tugendere mu ntambwe imwe rester sobre kandi dukomeze kuba abantu basanzwe, dukomeze kuba abantu basanzwe, dans le domaine spirituel, dans le yaba ari mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'isi. Tubeho twitegura. Nanone ndongera ndagushimye mukundwa mwami et rédempteur n'umucunguzi, de ce que kuba en tant que premier-né, tu es devenu nk'umwana w'imfura waratubereye umucunguzi, kugira ngo natwe tubashe kugira uburenganzira bw'abana b'imfura. Ndagushimiye n'umutima wanjye wose ku bw'ibyo. loué et exalté. Shimwa Soit rishimwe rihimbazwe izina ryawe ryera, mu izina ryera rya Yesu. Amina.